yabatwa Tribert yapfuye ati kugeza ubu ntiharamenyekana icyateye urupfu rwe. Ati uyu mugabo wapfuye ku myaka 83 y'amavuko atemenyekana cyane mu bucuruzi bw'itabi n'imitungo itimukanwa. Nitwa Rujugiro Tribert yabatwa, nkaba ndi umunyarwanda kandi nkaba n'umurundi kuko nabaye Burundi imyaka myinshi, nkaba mba muri South Africa. Muba muri South Africa, Afrika y'Epfo. Afrika y'Epfo. Niho mukorera, niho mutuye gusa? Niho ntuye, nkagira nibikorwa, noneho nkakora ibindi ahandi nturutse South Africa. Ndabashimiye cyane bwana Tribert Rujugiro ayabatwa kuba mwigomwe igihe mwarufite hano Washington mukadusubana kuri rya America kugira ngo tuganire. Birumvikana si kenshi abantu nkamwe badusura hano. Ndabashimiye cyane rwose ku buryo bw'umwihariko. Kuvuga Tribert Rujugiro yabatwa ku banyarwanda n'izina rizwi, muzwi nk'umunyemari, muzwi nk'umuntu ukora mu rwego mpuzamahanga, ariko se iby'umwihariko kuba twumva mu kanya mwatwibwira kurushaho, mwavukiye mu Rwanda? Navukiye i Rwanda, mbayo abariho ntangirira amashuri ariko mpava ntanayarangije. Mfite imyaka 19 ngenda i Burundi, ndahaba kuva muri mu mwaka wa 60 kugeza mu mwaka wa 90. Mu mwaka wa 90, muri 87 ingoma zihindutse, uyo yafashe ubutegetsi yakuyeho bagaza, mba mu bantu yafunze, maramo imyaka 3, ngira Imana ndamucika. Hanyuma kubera ibyo byo gucika, ntekereza ahantu nshobora kuba ntazahurira nawe cyanke ngo abe yantera izindi ngorane, bituma ngenda kuba South Africa, abariho mpera gutangira ibindi bikorwa kuko ibyo nari mfite Burundi yari yabifashe. Guhunga kuva mu Rwanda kujya mu Burundi, mugahunga mukajya muri South Africa, ni urugendo kuva mu, ariko urabizi muri imyaka y'iki gihe hari indege, ntabwo ari ibintu bigoye, kandi buriya iyo uhunga biterwa n'ikikwirukanye. Niyo mpamvu n'ubundi mwavukiye mu Rwanda mujya mu Burundi, mujya muri Afrika y'Epfo, ni uguhunga ibibazo? Navuga ko ari ibibazo kuko ndakeka ko nta utazi ibyabaye mu Rwanda mu mwaka wa 59 na 60 twari mu mashuri, noneho bashaka kutwica abandi banyeshuri kubera biriya by'amoko, dutoroka dutyo tugenda i Burundi. Ngezeyo sinashobora kongera kugira amashuri, noneho nshakisha akazi ndatangira ndakora, mbayo noneho ngera aho mva mu kazi nakoraga njya kwikorera. Kwikorera ku giti cyanyu? Ku giti cyanyu. Ubwo ni muyihe myaka tuvuge? Mu myaka ya 70 nari maze nk'imyaka 10 nkora akazi, nabanje gukorera leta y'Ababiligi muri 60 nkora muri post office. Ni hambere? Hambere. Hanyuma yaho nkora mu kintu cyitwa gasoko petrol, cyitwa SEP, cyakoraga cyabikaga ibitoro by'u Rwanda, Burundi na East ya Congo. Muri 70 niho nahavuye ndagenda ntangira kwikorera. Nibwo mwatangiye kuba rwiyemezamirimo, mutangira akazi kwishakishiriza imirimo? Kwishakishiriza imirimo, ntangira ku bintu bya transport, biriya byo gutwara abantu. Urazi kera abantu bagendaga mu modoka ziriya z'amakamyoneti, ugapakiramo ibintu hejuru yabyo, ugapakiramo abantu bakakuriha, naho nahereye. Naho hereye turasubira mu myaka za 60, turi muri 2013, u Rwanda rwabonye ubwigenge mutari mu gihugu, ariko hagataho mwaje no gusubira mu Rwanda. Mbere yaho se ari muri Afrika y'Epfo, tuvuge no mu Burundi aho mwabaye hano n'abandi Banyarwanda, ntimugeze gusubira mu Rwanda? Ntabwo nasubiye mu Rwanda muri 94 aho intambara irangiriye ya FPR, ariko hagati ya 60 na 94 ntabwo nigeze nsubira i Rwanda. Nabaga i Burundi navuye njya muri South Africa. Etienne, wenda ngize icyo nanjye nabaza, utubwiye ubuzima wanyuzemo, imirimo wakoze, iyo urebye usanga ari ibintu abantu benshi banyuramo, gukora muri serivisi za transport, ibintu nk'ibyo. Ariko nk'uko mugenzi wanjye yabivuze kare, iyo uvuze izina Rujugiro ayabatwa, yaba umunyarwanda, yaba umurundi cyangwa se umugande cyangwa se umunyafurika y'Epfo, iryo zina bararizi.
iryo zina watangiye gute kuryubaka byagutwaye igihe kingana iki? Urabizi buriya kubaka izina biterwa ntabwo ari ibintu ukora n'ubushake, ni ibintu bikorwa n'ibikorwa byawe. Iyo ufite ibintu ukora bishimishije abantu cyangwa bifite akamaro abantu, abantu barabimenya bakakumenya. Ntabwo nigeze nkora ikintu na kimwe ngo kugira ngo mbe iryo zina ryamenyekana, ahubwo nakoze akazi kanjye nkora ibyo nshobora, mfasha abo nshobora gufasha, ibyavuyemo ni byizanye, ntabwo ari ibyo nari nagendereye. Ariko gukora benshi barakora, ntabwo bagira nk'aho mwagize hari ibanga ryihariye mwagira muti ibanga? Ntabwo ari ibanga ryanjye genyine, ni ry'umuntu wese ushaka kugira icyo ageraho. Bwa mbere ugomba kumenya aho ushaka ukabuzi icyo wifuza kugeraho. Bwa kabiri ugakora ibishoboka byose kugira ngo ukigereho, kuko ikintu cyose kigira igiciro. Niba ushaka gukora ngo ugere ahantu, ntabwo uzakora ngo ugeze saa kumi ngo uvuge ngo isaha yo gutaha irageze. Ugomba kubyihatira. Hanyuma iruhande rwabyo, nubwo wakora cyane, nubwo waba uzi aho ujya, hari ibintu bimwe ugomba kwitondera. Nko kumenya yuko ibyo ukora byose ubikorera kandi unabikoresha abantu. Ukamenya kumenya abantu, umuntu wese uwo ari we wese uguciye iruhande n'uwo ukoresha kubura umubiri wawe, ukamuha agaciro ke akwiye. Hakaba kumenya kugendera ku ijambo ryawe. Niba uvuze ikintu naho wakivuga hanyuma ugasanga wibeshye, ariko kubera ko wakivuze ukacyubahiriza. Ntabaciye se mu ijambo Bwana Rujugiro, muvuze mu kanya ko mwasubiye mu Rwanda 1994 mwinjirana n'umuryango wa FPR bamaze gufata ubutegetsi. FPR mwakoranye muti? FPR ntabwo mukuri FPR itangira siho nari mfunze muri za 1987. Miru 1990 nsohotse mvuye mu munyururu wa Buyoya, mpura nuko hashize ukwezi kumwe niho FPR yateye u Rwanda. Ariko ijya gutera umuntu wafashije mu kuronka impapuro zo gusohoka, mu kuronka viza zo gushobora kujya kureba abana banjye muri Suisse, yari Fred Rwigema. Akaba rero ataransobanuriye ko nta mwanya yabonaga nahunze, ndashaka kujya kureba abana, abona nta mwanya yaronka wo kusobanurira ibintu bya FPR. Arambwira ati ntacyo, hari ibintu nifuza ko tuganira ariko ubu nta mwanya. Wegenda nza nihashira nk'ukwezi uzanyara ukugaruke tuganire. Umunsi nagarukaga ngeze i Nairobi menya ko bateye u Rwanda. Noneho abana imuhiraho yari yatelefonye mbere yo kugenda i Rwanda, barambwira bati hari umuntu watelefonye. Bampa nimero, ntelefonye umwana umwe wo muri FPR aranyitaba. Nuko ninjiyemo ndagenda nsanga abantu ubwo hari aho ngaho hari muri 90 mu kwezi kw'icumi umunsi batera. Nageze i Nairobi bucya ngenda i Kampala nsanga bateye, ninjira mu ntyo ntazi uko bimeze. Ariko muri byose nari mfite igitekerezo nk'icy'abandi banyarwanda bose bari bafite cyo kugerageza gusubira mu gihugu cyacu. Noneho kuva aho nkora ibyo ibishoboka byose ari ukubafasha ku giti cyanjye, ari gusaba bagenzi banjye b'abacuruzi ngo babafashe, n'abandi bantu batari abacuruzi tuziranye, noneho dukomeza dufasha dutyo kugera twinjire mu Rwanda. Birumvikana kwifuza gutaha mu gihugu ni indoto ya buri wese wahunze igihugu. Muri make nk'umunyemari mwari mumeze mutyo, mwafashije umuryango wa FPR ku buryo bw'umwihariko? Birashoboka, kuko hari ibintu buri umuntu wese akoresha ibyazi. Mu mimenyere yanjye y'ibintu bya management y'amafaranga n'iki, narabafashaga gukurikirana amafaranga yaje, icyo akora, hajya, n'ukuntu umuntu ashobora kurondereza kugira ngo ashobore kugera ku byo bashaka. Ariko ni ukuvuga ko nawe noneho wakoraga mu kigega cyawe ukagira ayo ushyira muri uwo muryango wa FPR? Nta muntu n'umwe
ukuyeho no kuvuga ngo abanyarwanda n'abantu b'abanyamahanga babonaga ikibazo cy'abanyarwanda baratufashije. Urumva rero ntabwo nari kusigara, ntabwo nari kubinyuma muri abo ngabo. Ariko sinavuga ngo hari icyo narushije abandi gufasha, kuko hari nk'abakecuru baronkaga udufaranga duke babafashije two kugira ngo abana babo bakora babafashije ngo bashobore kwitunga, bakiziri ku mukanda bakadutanga kugira ngo intambara igende. Urumva ntabwo navuga ngo kubera ko gye natanze ijana uri yagatanga rimwe ngo hari icyo namurushije. Oya, icyabarwaga ni umutima umuntu yabitanganye. Birumvikana nyuma y'imyaka 20 mu muryango wa FPL ufashe ubutegetsi mu Rwanda, namwe birumvikana mwari ku isonga, none hafi imyaka 20 irangiye muri hanze y'igihugu nanone. None gutaha se n'urundi rugamba? Ibyo oya, ana gatoya. Kuko kugenda kwanjye kuva i Rwanda ntabwo ari ikintu gifite aho gihuriye n'abandi banyarwanda, ni ikintu cyo kugiti cyanjye ubwanjye. Reka mfatire ahubwo, ubuse mwiyita impunzi cyangwa? Oye, nta na gatoya, ntabwo niyita impunzi, ariko nta nubwo ushobora gusubira i Rwanda. Impamvu ni iyihe? Impamvu nuko urumva FPL irwana hari ibintu yarwaniye, hari ibintu by'intego yagombaga kugeraho. Nari umwe rero mu bantu bageragezaga, nari mu cyama muri FPL, ndi muri komite executive, nkaba umwe mu bageragezaga ko izo ntego twashinze tutazinyuraho. Aho mboneye tutangiye kunyuranya nazo cyane, nkabona icyama gitangiye gufata uwundi murongo atari uwo mbona twari twagendeyeho mu ntango, niho nabasezeye nge mfata inzira ndavuga nti nge sindi politicien, ntacyo nshobora guhindura, ariko nta nubwo ushaka kuba mu bintu bitari ku murongo. Bwana Rujugiro, uvuze ko wari mu buyobozi bwa FPL, wari mu buyobozi bwa cyama, usibye nibyo wari no mu kanama ka perezida gashinzwe kumugira inama. Ni ukuvuga ngo ibyo byose hari ukuntu wari ufite ubushobozi bwo kugira ngo bimwe mu bintu bibe byahinduka. Hari inzitizi wabonaga cyangwa se wahuraga nazo zatumaga ibyo bitekerezo byawe kugira ngo ibintu bihinduke bitakwemerwa? Cyane ndakeka ko niba wanyumvise nicyo nashatse kuvuga, kuko bwa mbere iyo uri mu cyama, icyama sicyo gitwara. Cya kabiri, iyo uri umujyanama ugira umuntu inama ariko ashobora kutayikurikiza. Ndakeka ko aho icyo nashatse kuvuga nuko nabonaga izo nama mbagira n'ukuntu mbona umurongo twagenderaho binyuranye n'umurongo bakurikiza, so batanyumva. Kuvaho rero nsanga ntakaza umwanya byiza naba nigiye iruhande. Iyo muvuga ngo ba bakora ibi batanyumva, mu by'ukuri abo ni bande? Umuntu yavuga ati namwe mwari murimo? Icyo nanze ni ukuba mu justement, nanze kubamo mu ndani cyangwa oya kubamo muri abo ba kuko twagiye tugamije gukora ibintu kumvikanye uko bizakorwa. Tugeze ahantu mbona batangiye guhindura umurongo, ntabwo bikigenda nk'uko twabivuganye. Niho nafashe inzira zo gukura mwakanje. Ubu umve muri abo ba, ubu tuvugana nta cyabo batoza kugeraho nibishoboka, ariko abo ni bande? Ntabwo mbazi. Urabazi kundusha. Urabazi kundusha, ni abategetsi, ni abo bicyama, ni abo nyine bakora ibyo bintu. Ntacyo turabita bo naba. Hanyuma ariko ikintu gikomeye cyane muri iyi minsi cyagarutsweho ni imitungo yanyu mu Rwanda. Cyane kiriya kigo cyanyu UTC, ikigo cy'ubucuruzi gikorera kiri mu mujyi rwagati, umujyi wa Kigali. Hari umuntu umwe watwandikiye mu kanya kuri Facebook agira ati: "Ese Bwana Rujugiro ayabatwa yitegura gukora iki ngo asubizwe imitungo ye? Ese azabikora ari hanze y'igihugu?" Nibyo ahubwo buriya ntabwo nibiriya byagaragaye, kuko mbere ya biriya habanje muri 2008 nari mfite ikibanza kitwa Kagarama. Baranyandikira barambwira ngo icyo kibanza ngo barakintwaye, kandi ari ikibanza mfitiye title, nta kosa ririho, nta cyo. Muravuga ba? Niba district yaho ya Gikondo, Kicukiro. Iranyandikira irambwira ngo iragitwaye, babwira ko ntabona impamvu bagitwara. Noneho banyohereza ibaruwa barambwira ngo nimbereke konte, bampa amafaranga, ariko amafaranga y'intica ntikize atarakwiranye n'icyo kibanza. Ntabwo nigeze mbasubiza, ndabihorera. Mbona yuko ninjye hanze nkabivuga nzaba ndiho nononera
u Rwanda kubera wenda abantu bakeya batumva intérêt général bareba inyungu zabo bwite ndabiceceka. Noneho nyuma yaho muri 2010 hasohoka ibaruwa ko bantwaye passport ngo passport yanjye ibaye cancelled hamwe na n'umuryango wanjye bakazana abahungu banjye bose passport was canceling ariko